Urukunkozeho bingwa neza, bingwa neza, ndumva neza, utuma numva ibineza neza, mbega ifeza, nubwo abeza ari benshi, oh, hari umwiza kurusha bo, hey, nubwo indabo ari nyinshi, oh, amabara aratandukanye, yeah. Ndagukunda bya danger, baby. Oh, merci. Madede wayisubiyemo se, warabirangiye? Oya, ntabwo nari nayikora, ubwo nibyo najemo gusa. Ndashaka ko duhura, ndakwinginze, please. Tuzapanga, ni ukuri, nta kibazo. Bizakunda? Eh, bizakunda. Bwana, murakoze cyane. Sawa yanjye, merci. Yego, ndagukunda cyane, ariko ubyumve. Merci. Si sawa se? Mana yanjye! Urumva ko tumukuye muri shooting. Mana yanjye. Manager ariko aratwemereye, uramuvugishaho gato. Mana yanjye! Mva, ni ukuri, nzagura n'indege. Oya. Banza ndyamye. Banza muri bunyorosore neza, manze numve nyine. Ukaba uri kurota se ni Marina? Ndimo kurota. Ubu se muhuye? Manze ntabwo igihumure. Ndakubwira ngo niyo nandi mu cya leta, ikizami cya nyuma, bakambwira Marina afite ubukwe kandi yanagutumiye u Rwanda, nakwemeza nkazongera nkasubiramo ariko nkagenda. Alright, Jaras Official, reka nizere ko mumeze neza cyane, twizere ko muri amahoro. Hanyuma uyu munsi muri kubibona ko kuri kamera zacu twazanye umwana w'umukobwa mwiza, wambaye mu isura ya kisilamu, nabyo muraza kumenya, ariko ntekereza ko bihura n'ubundi n'imyemerere ye. Ni umukobwa udakunze kuba ari kuri kamera kubera ko ari impano, ubwo ni ukuvuga ngo si umusitari ariko yaba umusitari mubigizemo uruhare. Tubahaye ikaze. Hanyuma ngira ngo mwabyumvise muri intro dutangira ikiganiro, impano y'uyu mwana, ariko nabanza bibwire kugira ngo munamumenye. Ya, nitwa Niyo Nkuru Mariyamu. Yego. Umukobwa wo mu ntara. Uri kubimenyera, abantu bari kuvuga ngo umukobwa wo mu ntara, ukabimenyera. None se ko mbabwire ngo ndi i Kigali? Waba ubeshye. Aba mbabeshye. Ya. Niyo Nkuru Mariyamu, ufite imyaka ingahe? 21. 21? Ya. Imyaka 21, navuze ngo uri kugaragara nk'umuyisilamu, uramuri cyangwa? Ya, ndi umusilamu. Cyumva Mariyamu, bwana, umusilamu mwenyewe. Aha. Ku myaka yawe 21 numvise, I mean, numvise ni kuvuga ngo ni nonaha kuko narabyumvise, nabonye utuvideo twawe, mbona amafoto bagiye bafatanya, baguhuza na Marina cyane, babagereranya, numva rwose umuntu yamize undi. Ndavuga nti uyu muntu wamize undi reka muzane tuganire gato, numve niba ibintu numva kuri video byaba biri live. Wabyaje kugenda gute kugira ngo umire mushiki wacu Marina Debora? Marina Debora Queen, ukuntu byagenze, nari ndi ku ishuri, ubwo bashyiramo indirimbo ye like that, ubwo mu kuririmba, ubwo nabwo kuri radiyo arimo kuvuga, ubwo barambwira: "Mariya muririmba nk'uno mukobwa." Ese niraza kurangira nuza baze kwisubizamo uyige neza, then uperforminga, ko njya nkunda guperforminga ku ishuri, then uzayikore. Ubwo ndayiririmba, mbona ibintu ni bon. Ubwo nanjye kuva icyo gihe mpita nkunda Marina. Ubwo nkazajya nkunda kwigana indirimbo ze, sibyo ko ubwo bajyaga bambwira ngo mfite ijwi risaraye cyane, ngo ntabwo najya guhura nahuza na Marina. Ubwo ndavuga ke narebe, ubwo nzagerageza uko nshoboye, ndebe uburyo twajya guhura ukuntu nyine ijwi. So ubwo ndibuka ko nigeze kuyiperforminga, ubwo barampemba. Ibintu bigenda bikomeza gake gake. Ya, kugera aha ngaha. Bigenda bikomeza gake gake. Hanyuma umuntu udukurikiye wenda ashobora kuvuga ati: "Ibintu muri kuvuga wenda nta gihamya nini ndabona inyereka ko uwo muntu aririmba nka Marina." Reka duhere kuri iyo ndirimbo abantu bakubwiye ko uririmba nka Marina, udushyirire akantu uko ubishaka, uko kangana, kaba ari ak'umunota, wowe ugakubita uko ushaka. Kuba wumva uri muri wowe wakanyorosheje fresh. Nubwo abeza ari benshi, oh, hari umwiza kurusha bo, hey, nubwo indabo ari nyinshi, oh, amabara aratandukanye, yeah. Ah, so sikabaye. None se urumva mugani wa waba bivuga koko wamumize? Naramumize. None se wakuze uri umufana nyine, kugira ngo uririmbe abantu bakubwira ati urimba nka we? Ko nanjye wamugari ndumvise ari byo wamugari. Byagenze gute nyine? Wowe muri wowe wiyumvisemo uravuga uti: "Ariko waririmba akantu ka Marina," abantu bahita bakubwira ati ukaririmbye neza. Wowe bijemo gutyo gusa? Ubundi namukunze iyo ndirimbo, ubwo bambwira gutyo, ubwo umukobwa kabisa mpita mukunda. Ubwo nkazajya nkunda kujya kuri social media, nkaba nareba ama interview ye, ibintu nk'ibyo. Indirimbo ye yabaga yasohotse, ntabwo yamaraga icyumweru nane nayireba. Ya, ubwo nkabireba. Ubwo ndabyibuka nibwo nigeze guperforminga ibimpame mu ejo bundi, ubwo barangije barambwira: "Mariam, wawe uzabikore, iwana afite ijwi ryiza." Ubwo ndavuga ngombe nshake uburyo nabona nimero za Marina. Ubwo uko nabonaga nta muntu nazaka icyo gihe, ubwo nkajya ku ma social media, ukuntu ujya ukuraho on Facebook ugakoraho utunimero, ugasanga wapi. Ubwo hari umutipe w'umuhanzi twari tuziranye, aba ambwira uburyo nabigenza, ubwo n'uburyo namumenya nkaba namubona. Ubwo mbona nimero ye, ndamuhamagara. Naramuhamagaye ari mu gitondo. Ndamubwira: "Marina, umeze uti?" "Meze bo." Ndamubwira: "Nanjye nitwa Mariyamu, ko numva nshaka gukora cover yawe." "Se ngiyihe se?" Ndamubwira: "Ndashaka gukora Amadede." So arambwira ngo nta kibazo, nayikora. Ya, ubwo nyine bihita bimotiva, ndavuga tayari ngo mbe nshaka uburyo nazakora cover. Ya. Ubu ni ukuvuga ngo uri mu nzira zo gukora cover? Oya. Cyangwa cover. Ndashaka gukora cover ye, sibyo? Ubwo rega nanjye mba numva nakwikorera ibyanjye. Ntabwo nakomeza kwitira Marina, nawe ifite ibyo yikoreye. Ntabwo nakomeza kugendera kuri Marina, kandi urumva niyo nagenda avuga ngo nkora cover, baza babona ndi kuzamura ndi Marina. Ya, nibyo. Mba numva nanjye nakwikorera ibyanjye, nanjye nkitira nk'uko wenda ari uzanyitirira. Ya. Okay. Uretse kuba mwaravuganye kuri telefone se, wajya utekereza ko mwahura? Uba wumva muhuye byaba bimeze ute? Mba numva twahura, ariko mba numva nyine ari nko kuvuga nk'umuntu w'umunyamahanga ugiye kuza mugahura. Se nk'urugero nkandira nyine umuntu wo hanze akaza mugahura. Mba numva nyine ari nk'inzozi kuri njye. Ya. None se nk'ubu ngubu wenda tuvuge tuti tugeze nk'amahirwe tukamuhamagara akatwitaba, ni nk'igiki wamubwira cy'ako kanya? Wazisura amagambo rero kuvuga nayabona kuko biba byaba byatenze. Allô? Oui. Ça? Bimeze bite? Ko ndashaka kuvugisha Bora ho gatoya se, ndi mu kiganiro, ndashaka kumuvugishaho gato. Barimo turimo turashootinga, barimo baramukorera noza. Make up. Eh. Wumva ko hari umwana umukunda, man, turi kumwe uririmba nka we. Ewana, umukunda byatari nyine, numvaga yamusuhuzaho gato. Bigenze gutera ko ntabwo telefone ari kubera ko ako wenda ari bubumve tu. Reka ndebe. Nyine ntabwo ari zose. Okay. Nakumva. Bora. Oui. Bite? Ni sawa. Turi mu kiganiro live, ariko ntabwo nshaka kugutinza. Nuko nari ndi kumwe n'umwana witwa Mariyamu ugukunda byatari, uririmba nkawe. Yambwiye ko mwanavuganyeho, ngo wamwemereye ko asubiramo cover ya Madede. Numvaga rero nshaka gusuhuza gusa, tugahita tukureka ukikomereza. Marina, Oui. umeze ute? Meze neza cyane. Ndagukunda bya danger, baby. Oh, merci. Madede wayisubiyemo se, warabihaye? Oya, ntabwo ni nayikora, ubwo nibyo najemo. Gusa ndashaka ko duhura, ndakwinginze, please. Tuzapanga, ni ukuri, nta kibazo. Bizakunda? Eh, bizakunda. Bwana, murakoze cyane. Sawa wanjye, merci. Yego, ndagukunda cyane, ariko ubyumve. Merci. Si sawa se, asante yo. Sawa. Asante. Mana yanjye! Urumva ko tumukuye muri shooting. Mana yanjye. Manager ariko aratwemereye, uramuvugishaho gato. Mana yanjye! Mva, ni ukuri, nzahura n'indege. Oya, banza ndyamye. Banza muri bunyorosore neza, manze numve nyine. Ukaba uri kurota se ni Marina? Ndimo kurota. Ubu se muhuye? Manze ntabwo igihumure. Sinzi. Mana Ufite yanjye. gahunda singana iki hano i Kigali kugira tuzagerageze tubahuze? Yanjye, ubundi ibintu najemo, naje mfite gukora cover, ariko nkavuga ko sinshobora gusubira mu rugo nabonye Marina. N'Imana yazamana, ntabwo nazajya mu ijuru. Ukunda Marina. Fo. Fo. None niki gituma Marina umwihariko kuri wowe? Ni uko uzi kuririmba nka we, cyangwa hari Si n'umwihariko. Hari izindi caractère agukururaho? Mana yanjye! Sibyo, hari ukuntu umuntu akora ikintu, umuntu akakwanga, akavuga wapi wapi. Wenda nk'urugero, nshobora kuba nakunda ikintu, nkavuga ino business ndayikora, ariko nkabona abacanegi nyine ku ruhande, ubwo nkabita mbireka. Ariko ukuntu uriya mukobwa namubonye, nta mukobwa iyo agiye gukora ikintu agikora agikunze, atitaye ngo kanaka ngo arampagarika gutya na gutya. Mbega ni umuntu ukora ibintu, Mana, yabanje kubitegura, ari proud yabyo. Ibwana, umukobwa ugira urukundo cyane. Yeah. Wow. Urumva se umeze uti ko mumaze kuvugana? Nanjye sinzi uburyo nabikubwira, sinzi uburyo nabivuga kabisa, ndumva narira. Reka tuzagerageze rwose tuguze na Marina. Marina nanjye ni inshuti yanjye. Mana yanjye, byiza cyane, ubu nanjye tubaye inshuti, ebwana. Wowe wumva mwakorana nka collabo? Uza bimbwiye nasara. Sinanabyumva. Nakumva ari nk'inzozi, kwa kuntu umuntu yikina, wandi wa mutipe nyine, kwa kwikina nyine ukuntu. Ndabona emotion zaje. Oya, byandenze buriya, nuko buriya sinzi, ndumva narira buriya, ndamutse ndize nkafata amabasi n'ama essuie-main ku buryo yazajya atambuka akamura. Yeah. Ku myaka 21, Mariyamu 20. yihebeye Marina ku buryo rwose amuvugisha emotion zikaza. Zikaza we. Ntabwo nari nzi ko ari umukobwa ukunda undi mukobwa gutya. Nari nzi ko ubundi bijya biba ku bahungu n'abakobwa. Banza umuvuze nabi, banza nanaguhitana. Ntaguhitana. Nubwo muri inshuti, ariko umuvuze nabi twaserera. Ni iyihe nkuru yavuzwe kuri Marina nawe ukumvira igukoze ku mutima kubera ukuntu umukunda? Igihe ajya muri Wasafi, ubwo agakora indirimbo, agashira igihe nyine adakora, baravuga ngo aratwite. Man, byarandiye, numva ko umuntu yabivuze numva nagenda nkamukubita ikintu. Noneho urwanga inkuru mbi kuri Marina kuri Mana wowe yanjye! Ibimeze nk'aho ari we bari kwivugaho. Oya, yavuze ko ngo wanze kuvuga heze monta, ariko hari ibintu umuntu avuga ukumva abanza ari n'agashyari. Ariko mugari ngo iyo batakuvuze ntabwo butwika. Hirwa we harashya. Ni razi. Aha ngaho ihangane, noneho dushyire akandi kantu, ariko buriya kariya kantu ko muri narihayi ntabwo uzi kugakubita, cyangwa ka kari ko mu ikanisa. Ngo ele entopti kanisa. Bagira mano musaza Element, ma producer, izi ni gusa gusa. Gusa. N'utundi, ariko bafite utundi wadushyiriraho duke duke ku tuntu uzi twa Marina. Ishaka bari twinshi se, mbura naho mera. Ngaho shyiraho akandi ako ushaka keza. Keza bimame se? Ako ushaka bikaba impame n'isaha na hit. Urukunkozeho bingwa neza, bingwa neza, ndumva neza. Utuma numva ibineza neza. Mbega ifeza. It's a spell. I just wanna let you know, Yeah. ukanshengeye. Ukanshengera mu mubiri ra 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 ra, yeah. Uyu mwana yamaye imiti. Dore yangize ipashi, yeah. Ibyo nibyo nibwira. Rubanda. Rubanda baramira, ntibakajuga barashuka, banyubitse imbehe ngo wangize idebe. Abandi bararira aho nyuze, barekarama ngo nakugize uwanjye, nagafungiye iwawe jya. Niba ari byo. Cyangwa ushaka hafi Philipita? Oya, nta hafi Philipita sange. Ushaka ariko DJ Philipita Philipita. ndamufana, arabizi ko ari Nanjye DJ mufana MC. birenze. DJ. DJ. Philipita uramukunda? Eh, mana yanjye. Ko numva si wakunda? Umuntu wese uba uri kumwe na Marina, nabana namwanga mpita mukunda ako kanya. Ni uwuhe muntu wangaga ukamukunda kubera ko yakoranye na Marina? Sura ninde siko nawe gusa ari umuntu nanga sinanamubwira, avuga ngaha umuntu wanze ko amaserivisi wese abimenye, umuhanzi nashatse kuvuga, wanze ko manimero ya Marina. Hari umuhanzi wayisabye arayikwiye? Eh, babiri, uretse nshaka no kubavuga, ariko Ariko hari nyine igihe aba bakubwira ati wenda atazabifata nabi, hari igihe ataba yarakwimye mu hari by'umutima. ukuntu bashobora kwima ikintu, sibyo? Hari amananiza yanditse bashyizeho? Abayimaye ubwo se uwayimaye. We abo bayikwimye hari amananiza bashyizeho, wenda bavuge bati kugira tuyiguhe. Oya, we kugira we erega umutipe wayimaye yarambwiye: "Se Mariya, basi kugira nyiguhe noneho atari nka bya bindi nk'uko usanzwe yayinsaba, banza unkorere akantu ka Marina." Iwana nahise ngira uva faster, ubwo ndayimukorera, muhereza n'ako ka video. Ariko mutipe nane byigize nambaze se mbwira wapi, ntibyakunda, ahubwo hashira akanya agahita ambwira ngo kora subscribe. Gusa gute wabikora umuntu yanze kugufasha ngo urashaka kumufasha? Ntabwo byakunda. Buriya abantu nk'abo ndabakunda buriya Subscribe cyane. izadukoraho pe. Ngo kora subscribe hano ngo naha, kandi njye namwakira. Yakwimye serivisi. Yanyimye serivisi ngashaka kumufasha. Ngo ukore subscribe. Nanamukubita n'urunuza ndubonye aho ngaho hafi ebwane. Mariyamu, aha hanyuma ni iyihe nkuru se yavuzwe kuri Marina? Wavuze yakubabaje, iyo wishimiye ukavuga uti wow? No yanjye iriya ndirimbo yo mu rugo ruhire bavuga ngo akunda na Ivan Muzika. Ebwana, nahise ndeba interview ye ubwo ari kwa Yaga, bambaye neza, bambaye black, umuhondo ahari, ibwana basa neza. Mbega nese numva ubwo Marina afite umukunzi n'igikweri cye, nubwo bakinkuramo njye nananyura muri boot mu modoka buriya nkajya. Ariko ukaba uhari. Ibwana nkaba mubaye. Ni ukuvuga ngo Marina ntashobora gukora ubukwe udahari? Marina uzambabare, ni ukuri kw'Imana, niyo waba unyangura umeze ute, icyo gihe yaba yaranyonze, ariko basi zantumire mu bukwe bwe, nyine naba ndiyehe Mana yanjye, nyine naba ndi mu cyaro. Uzi itanasohoka. ko mbona ukunda urukundo Marina nk'urwo Gihozo yakundaga Bruce Melody, cyangwa akunda Bruce Melody? Simbizi, ngenda kubwira ko umenya wanarira. Masa Mariya niwe yabonye, ndakubwira ngo niyo nandi mu cya leta, ikizami cya nyuma, bakambwira Marina afite ubukwe kandi yanagutumiye, ubwo nakwemeza nkazongera nkasubiramo ariko nkagenda. Kubera Marina. Ya, urabasa arabizi koko. Mbega urwego! Mbega urwego ibintu byafashe! Kubita akantu ka nyuma turekeraho. Urukuye mu rugo iwanyu jya uramuzi shenge niwe kumubahizi jya so ubu kumuguranye, so amahitamo yaje, niko bigenda ma, niko bigenda mama. Ngizi. Ngize mu munsi urwunge. Urugo ruhire. Urugo ruhire, nshuti zanjye. Urugo. Mama. Tuzamuririmbira mu bukwe we. Urabeho. Urabeho. Mama urabeho, yeye nyampinga urabeho, urabeho shenge, usanze uwagukunze Imana yaguhitiyemo. Uzamukunde nawagukunde, azajya nagutashya aho mwicaranye, yeah. Cyakoze Mariya. Abe. Ndagushimiye rero kuba wafashe umwanya wawe, ugahaguruka, ukava hakurya iyo, ukavuga uti: "Kanze nganirize Jalas Official n'abakunzi be muri rusange, tunavugane muri rusange." Wumvise ko Marina muvuganye. Ufite hano igihe kingana iki ngo turebe ko twazabahuza? Mana yanjye, ubwo nzasubira njye ku ishuri. Ku itariki nka 9 cyangwa 7. Wagomba kwigenda kare nkitegura. Ntabwo navuga ngo nimba bagiye ku ishuri ngo tariki 10 ni zingahe, ngo ntabwo aribwo ngenda. Ngomba kugenda kare nkabanza nategura ibona. Ubwo rero mu gihe ukiri hano gato, nibidukundira, urumva Marina ari mu minsi ya shooting. Wumvise ko manager bitubwiye, afite indirimbo 3 agiye gusohora, warabibonye. Ubwo rero nibikunda mbere yaho cyangwa muri iyo minsi azaba ari gusohora izo ndirimbo, tuzahura. Really? Sibyo? Ndabikurikirana tu. Ni ukuri murakoze cyane. Ndabikurikirana, tugume en contact, tugume in touch. Marina tuzahure. Ni ukuri kw'Imana. Muririmbire, eh? Jala. Ni ukuri kw'Imana, Imana izakumira umugisha utagabanyije. Asante rero.